See.
Mungu isho
Thank you.
Gracias. Yosuwa na Kalebu bamaze kwambuka bageze aho Imana yabasezeranyije. Bari bagize urugendo runini mu butayu ingana n'imyaka 40. Bari bashaje. Mu by'ukuri kubareba nyine inyuma bari bashaje. Ariko bagezeyo barimo bagabana baza kugira nk'impungenge bareba Kalebu baravuga ati "Ntushaje." Yosuwa bamusubije ano magambo. "Ntundebe gutya, ntundebe gutya inyuma ngo ugire ngo ndagasaza. Imbaraga nari mfite nkiri umusore." Ibi nibyo twifuriza abamama bacu, abakecuru bacu, abasaza bacu. Uburwayi butinye, ibibazo bibatinye. Mukomere, mukomere, mukomere. Igiti hafi y'umugezi ni ku mutima wanjye umere. No mu busaza bwanjye nzaguma kugira amakaka. Igiti hafi bibe cyane ni ku mutima wanjye no mu busaza bwanjye kugira amakaka. Hallelujah. Tugire gutya gusa. Hari zaburi ivuga ngo abari mu isi yose ngo bavugirize Uwiteka impundu. Njya ndota kuzabona ibyo bintu. Mujya mufotora igihe kimwe Aziya, Amerika, Afurika, Australia n'ahandi hose hageze ku isi. Bose bari kuvugiriza Uwiteka impundu. Reka tube tubikoze twebwe turi hano. Nanone akaba.
Uko bimeze kose Uwiteka arakwiriye ibirenze ibyo
Shimga nawe mukawe bamutumenyesheje Shimga Yesu mucunguzi Shimga mana ya mutanzi Shimga nawe mukawe bamutume Shimga Yesu Shimga Yesu mucunguzi Shimga mana ya mutanzi Shimga Samuel, I'm a woman, I'm a woman.
nishimye acha fisa na mwa akiro mutima wanje usamu sabe na bicaye bahaguruke muri umuko kuramya imana azamuri biganza byawe uhagaze haleluya mane kiri uteke ibyo biganza byawe uzamuriye twabiririmbye twavuze ngo nguzamuriye amaboko yanjye n'igitambo cy'ishimwe shimira iyo mana n'amagambo yawe bumbura kanwa kawe shimira iyo mana mutambire icyo gitambo rero cy'amagambo yawe Mana turagushimiye wagize neza iki gitondo wagize neza kutuzana mu nzu yawe wagize neza mwami uduha kwinjira mu bikari byawe uyu munsi urakoze kuduha kubona iteraniro ryabera kandi wagize neza mwami kuturinda wagize neza kumuka wo guhumeka waduhaye turahumeka turavuga turabyina turanyeganyega icyubahiro kibi cyawe Ah mana akiri gitambo cy'ishimwe ryacu mwami Ah urabikwiriye na usa nawe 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 nabihugira nani gice cyose kimendo kugira urategeka iteka ryose ingoma yawe ni iteka ryose Kibero kibi cyawe gitondo cya none Kibero kibi cyawe Abamama baragushimiye Abapapa baragushimiye Abasore baragushimiye Akira Mashiyatu Wakongera amashyi kurushaho nayo umwami w'abantu nayo umutwara w'abatware nayo umwami w'abantu nayo umutwara w'abatware
masaya twicare tufate ibyicaro turabaramukije mwese kuri amateraniro mwe mwaje muri amateraniro kabiri imana mwe imana yararitse uyu munsi uza muri amateraniro reka tugaragaze gusa ko ari buzima munzi imana tugira gutya ibiganza byacu thank you jesus urakoze mwami abasangwa mwese tubahaye ikaze kandi turishimiye kongera kubabona munzi imana uza munzi imana ukandazikirenge munzi imana niteka twatwatewe n'imana nubuntu sikubw'imbaraga sikubw'ubushobozi no kubw'umwuka wayo njyewe nawe niba twakandagishikirenge iki gitondo cyangwa kuri amanywa munzu y'imana nuko imana yadufashije imana yabigambiriye imana yabanye natwe imana yagize neza reka rero basangwa twiyakire dukomere imana yacu amashyi menshi reka nanone ndebe abashyitsi bari hagati yacu mushyitsi muhire uwo imana yakuraritse waje kubana natwe iki gitondo kuri amanywa muri amateraniro yacu ya saa tanu wazamura ikiganza twakubona aho uri mushyitsi muhire reka rwose tutabagoye mwakongera mugahaguruka aho muri kugira ngo tubabone neza dushimire imana neza tubabona bashyitsi bahire dukunda abashyitsi kandi kuri twebwe kubabona n'umugisha uko turabasengera turabifuza iyo tubabonye kuri twebwe n'ishimwe bivuze ngo turashimira imana ku bwanyu turashimira imana kuba yabazanye kandi imitima turanezerewe iyo byari kuba ibihe bitari ibingibi b'iki cyorezo turimo rwose twari kubahobera tukabishimira tukabereka umunezero mu bundi buryo ariko bitewe n'ibihe rwose mwemere gusa abasangwa mutubwire gutya aba bashyitsi batubakire tubakire rwose mwicare reka mbabwire yuko iri torero mwaje mugana iri torero mwasuye ritwa Evangelical Restoration Church paruwasi ni ya Gikondo ni umuryango mugari ufite amashami ahantu hatandukanye rero iri shami muje mugana ni ishami rya Gikondo tubahaye ikaze turabishimiye kandi turabanezererwa hari abandi bantu bari kudukurikira bakoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga mufashe nabo tubakire duhe imana amashyi ku bwabo abari kudukurikira YouTube turabakiriye muhawe ikaze kubana natwe turabakunda kandi mwakoze kongera kubana natwe muri amateraniro kabiri imana ibahe umugisha aho muherere hose iki gitondo twagize umugisha wo kubana n'abantu batandukanye abashyitsi batandukanye ni umunezero mwinshi kandi iyo imana yaguhaye abashyitsi b'uburyo butandukanye nabyo ni ishimwe amen iki gitondo turi kumwe rwose n'abashyitsi bandi si abashyitsi rwose n'abakozi b'imana turi kumwe na Bishop Kabamba Bosco hamwe na mama ndetse na Eva mama yahaguruka tugashimira imana mama yaza rwose akaramutsa itorero karibu mama ngo uramutse itorero rwose karibu mama mwaramutse itorero turabanezererewe turashima imana kuko turi hano tumaze hano mayoruka kera cyane tumu gisengera hariya hano kuri etaje kuri etaje ariko turashima imana ko muri iminsi turi hano Bishop amaze hafi imyaka itatu yazize stroke turi kumugwaza ibiki byose ariko turashima imana aho tugeza yari ari muri ICU tujya muri Kenya tujya hehe ibintu byari bikomeye pe ariko turashima imana ko ubu ni muzima n'ubu aragerageza kugenda yagendeye mu kagari yari yagendeye ku mbago bamwigishije kugenda uzi umuntu wo mu bishop uvuga usimbuka ariko ni uriya muntu bigishije gucyo
bafunga amaguru yose bigisha kugenda ariko nabe turabishimira imana ko yatuhaye abantu bazima yatuhaye abantu batusengera turashima abakozi b'imana batusengeye mu buryo bose nako byari byoroshye uyu munsi yabyutse aravuga ngo agiye gusenga atwere aho agomba kuza gusengera niyo mpamvu twaje gusenga uyu munsi mana ibaho umugisha turi kumwe namwe dukomeze dusengerana urugendo rurakomeye inzira irakomeye ariko muri byose turi kumwe n'Imana kandi Imana ituhana umugisha murakoze cyane nakoze mama bishop bari kumwe na bishop yicaye inyuma hariya murumva nyine itarimo nkuko babibabwiye kandi kubagira hagati yacu iki gitondo n'umugisha amen turi kumwe n'undi umwe mu bana bacu rwose dukunda cyane umwe mu bagize diaspora yacu iba muri Canada ndabizi n'abagenzi be bari kunkurikira ubu ngubu baraza kwishima kongera kumubona uyu munsi ari hagati yacu reka twakire Timothée azara mu itorero thank you so much you're welcome karibu hano hagati nawe ramutse itorero haleluya amen haleluya amen ya naye ndashima imana ko nongeye kuba mu rugo biraryoha kuba mu rugo ya ya niga muri Canada mu mujyi wa Ottawa so nagira ubuntu bwo gutaha gusura abavandimwe no kongera kubona Jeep Parish nari mbakumbuye ishimwe cyane ndanezerewe ko bwe n'umugisha kandi rwose ndabashimira cyane kubwa amasengesho mudahwema kudusengera nshimira ababyeyi bacu ami bahora badusengera buri munsi nkuko dadi yabivuze turafite itsinda rya diaspora nanjye munyemerere mbasuhuze kamera ya ndabasuje aho bari bose bari kudukurikirana kandi turabakunda turabakumbuye sinzi uko bizagenda ariko iyo byabaga byagashobotse nari guhobera ariko ntakundi ya Imana ibaho umugisha unyemere rero tugiye mu gikorwa cyo gutura tugiye gutanga amaturo yacu badushyiriye uburyo dukoresha hanyuma buri mwese yitegure gutanga ituro rye biravuga ngo icyo muna biba nicyo asarura ihame n'igi biba n'isarura nimwe mu mahame agize bibiliya reka rero tubikore tunezerewe abarimba tuyobore mu ndirimbo y'injyana tugenda guhoro kugira ngo tubashe kujyanirana n'iki gikorwa murakoze
dushireho matangazo dukurikira amatangazo mbere yo kwakira ijambo ry'Imana mufashe dushimira abakozi Imana basubyera mu myanya yabo duha Imana amashyi kubwabo itangazo rya mbere nifuza yuko dukurikira gahunda neza y'iki cyumweru ukurikire neza gahunda y'iki cyumweru biradufasha kumenya uburyo tuzitabira ibikorwa itangazo rya mbere ni ukwibukiranya iyerekwa y'iri torero cyane cyane abashitsi baje batugana itorero rigamije kurema ingabo ikomeye y'abigisho ba Kristo batanga ubuzima biyegura umwami Yesu Kristo baturutse ahantu hatandukanye no mu bihe bitandukanye hanyuma basanwe kandi bahuje n'umwuka w'umuryango nyuma yaho bakiyemeza kwamamaza Yesu Kristo umwami wisi muri iki kinyejana mu magambo ahinnye ni ugusanwa kubwo gusana nuvuga ngo uko waje nuko nanjye naje nyuma yo gusanwa nawe ugomba gusana abandi hari benshi bakeneye gusanwa mu muryango wawe mu nshuti zawe mu baturanyi bawe nicyo rero iri toro rigamije reka tubagezeho gahunda y'icyumweru iki cyumweru mukurikire neza gahunda kwiteye ejo ni kwa mbere ni gahunda isanzwe y'amafami ejo rero icyo tuzakora amafami ni ibintu bibiri ni gushimira Imana ubwo Imana yabanye natwe umwaka wose nabivuze muri kiti ya mbere habayemo ibibazo byinshi habayemo imisozi habayemo ibibaya habayemo imikuku habayemo coronavirus habayemo ibintu byinshi ariko muri byo byose navuze ngo muri byo byose uri muzima narinzi ko twari gutangira n'icyo gikorwa cyo gushima none navuze ngo muri byo byose uri muzima yes rwose muri byo byose uri muzima urahumeka kandi biravuga ngo ibihumeka byose bigire gute bihimbaza izina rye nibyo tuzakora rero muri gahunda ya family hanyuma nanone tunasengere iyi minsi isigaye yo gusoza umwaka iyo ibiye bigeze mu minsi nkingi gutya mwanza abashaka nyine nawe kubona icyuho nawe kushaka kuvanamo umusaruro uvuga mu rusaro mw'inota hanyuma murabizi mujya mu bibona ugasanga impanuka hirya no hino ugasanga impfu hirya no hino ugasanga indwara nibindi biza kuvangira ubuzima bw'abantu tukeneye rero kubisengera nibyo tuzakora ejo muri gahunda ya family tuzashimira Imana yabanye natwe ariko nanone tunaragize uwiteka uko gusoza ku mwaka iminsi yo gusoza umwaka hanyuma gahunda ndi zakurikira muri iki cyumweru na materani yo kuri Noheli Noheli ni kwa gatanu tuzongera duhure gutya tuzagira amateraniro abiri nkuko dusanzwe iteraniro rya mbere saa moya irindi rikurikira saa tanu nkiringiri mwajemo uyu munsi kuri Noheli rero kwa gatanu murararitswe muratumiwe rwose kuza amateraniro dufite amateraniro umunsi wa Noheli bizaba ari kwa gatanu bivuze ngo iki cyumweru ni kwa mbere family tukongera tukaza guteranira hano ku materaniro ya Noheli ya materano tusantugira kwa kane nimugoroba nayo tuzagira duhurira hano kuri Noheli umunsi wo kwa gatanu kwa gatandatu hari materano y'ingimbi bakorera kuri Zoom barayizi bafite ibiganiro byiza bari kugenda biga baganiraho rero turasaba n'abandi bose kujoininga rwose aya materano abera kuri Zoom y'ingimbi abasore bacu bato bitwa Disciples Family barizi kandi Imana ikomeze kubashoboza usibye kwa gatanu umunsi wa Noheli nanone tuzagaruka ku cyumweru nkuko uyu munsi byabaye mu materaniro yacu uko ameze kuriya iteraniro rya mbere saa moya nkuko bisanzwe irya kabiri saa tanu nkuko bisanzwe hanyuma tuzagira amateraniro ya gatatu nimugoroba ayo materaniro ntabwo azaba ari ya bose azaba amateraniro y'abayobozi gusa amateraniro yacu ya gatatu tuza hura nk'abayobozi mubifate neza umuntu wese uyoboye family uyoboye section uyoboye departement runaka uyoboye ministere na commission runaka ku cyumweru tufite gahunda y'abayobozi mu materaniro yacu ya gatatu saa kumi kugeza saa kumi n'ebyiri ku cyumweru hanyuma abana bagira materaniro yabo abera kuri Zoom murabizi yuko ashize iminsi twaremereye ko abana bajya ku ishuri bari bafite imyaka itandatu kajya hejuru kuza gusenga ariko bazana n'ababyeyi babo kandi turashimira Imana ko uyu munsi
ekodimi yacu yashobe gutangira kwakira abo bana kandi babishimira Imana. Gusa haracyari ikiciro kimwe kitaragerwaho, cya kiciro cyo hasi cyane kibanze, bariya bari hagati ya 0 na n'imyaka 5, nabo bakeneye kumva ijambo ry'Imana. Gahunda yabo rero ibera kuri Zoom ku cyumweru saa 11 zuzuye nk'uyu munsi. Urebe buryo wakonekta abana kuri Zoom rwose bakurikire inyigisho abarimu babo babiteguye kubagezaho inyigisho. Biravuga ngo toze umwana nzira nziza akiri mutoya, azarinda saza atarayivamo. Tubiharanire, tubishyiremo imbaraga n'ubushake kandi bizagenda neza. Gahunda y'iki cyumweru niyo, turasaba abantu bose bashaka kwiga inyigisho zirema bigishwa, aricyo twita discipleship class, kwiyandikisha baze kureba Abishai. Abishai yahaguruka aho ari, baze kureba Abishai. Pastor Josue ari muri biro, nawe mwamureba nyuma y'amateraniro, muze kwiyandikisha kugira ngo dutegure gahunda uburyo muziga inyigisho mu minsi iri imbere. Nanone twari tumaze iminsi tubatangariza yuko turi gutegura igikorwa cy'umubatizo, nuko ibiye nini bunabibona namwe uko ibiye biri kugenda bihinduka, nanone amabwiriza agenda ahinduka, ariko turabyizeye yuko n'igikorwa cy'umubatizo tuzagikora vuba. Mukomeze muyandikishe rero, tuzategura iyo gahunda kugira ngo nayo icyo gikorwa cy'umubatizo gikorwe. Mutanga amazina kuri Abishai cyangwa se Pastor Josue, nawe arabifashamo. Urakoze cyane, amatangazo nayo. Dufite abageni bacu kwa gatandatu, twari dufite ubukwe kwa gatandatu kimwe gishize atarejo ikiri akindi, twari dufite ubukwe rero ndabona abageni bari baje aho bari bahaguruka rwose bagapeperitoro, tukabaramutsa tugashimira Imana kubwabo. Urasona mugenzi we bahaguruka, urasona madam rwose, muzabona umwanya wo gushima mu materaniro yandi ari imbere. Reka tubone umwanya, duhe ijambo ry'Imana umwanya uhagije. Muriteguye kwakira ijambo ry'Imana? Muraryiteguye? Iki uyu munsi rero kuva mu gitondo mu mateno ya mbere turi kumwe n'umukozi w'Imana kuva muri paruwasi yacu ya Muyumbu. Murabizi Pastor Peter Bamuzi? Ndashaka kureba abazi Pastor Peter Bushayishi. Wow, urumva rero muzi ko ari inshuti yacu, ayoboye paruwasi ya Muyumbu. Rero uyu mu kigitondo twabanye n'umudamu wini, nawe ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Yatuhesheje umugisha mwinshi cyane kandi twubakitse. Ndabizi neza yuko nawe waje mu materaniro ya kabiri, hari umugabane wawe, urabyizeye? Ntabwo yaje wenyine, hari abantu baje bamwerekeje, araza kuba batubwira neza. Ntatinze rero mumfashe kwakira ijambo ry'Imana, twishimye. Kwakire rwose mabasa kado, karibu. Hallelujah. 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 Harinda mukanyo tugira ku Muyumbu, tujya tuvuga ngo Yesu ni umwami, hanyuma abandi bakikiriza ngo ibihe byose. Hallelujah. Mungaho munyikirize Yesu ni umwami. Ibihe byose. Yesu ni umwami. Ibihe byose. Aha, tujya tubivuga no mu kigande. Tujya tuvuga ngo Yesu ye kabaka, hanyuma mukikiriza ngo ebisera byona. Haleluya. Mwabifashe murikiriza ngo ebisera byona. Ebisera byona. Yesu ye kabaka, ebisera byona. Yesu ye kabaka. Haleluya. Yesu abaho umugisha cyane cyane cyane, mwicare mu kubaho kw'Imana. Mfite umunezero mwinshi wo kuba muri iyi nzu yitirirwa izina ry'Uwiteka, ariko cyane cyane mu muryango nisangamo nkaba numva ntari umushyitsi. Haleluya. Ndashima Imana yampaye amahirwe yo kuba ndi hano, ariko ikaba yakoresheje ababyeyi banyu
n'inshuti zacu cyane ndabakunda n'abana imana yaduhuje mu bwiru bwayo bukomeye buri imana yigukunze guha abantu haleluya ndasenze ngo nawe gukunde cyane guha abantu haleluya abo bantu mwabumvise yes abantu cumekana nabo maze ukumva ugeze aho ushaka ko imana ikuyobora abangaba rero imana yarabaduhaye rwose turabishimira imana bazani intashyo ziturutse ku mutware wanje sweetheart wanje hani potato brochette ya weekend ni muzakire mu izina rya Yesu arabakunda cyane hari giye cyinshi yaje hano ntashoboye kuboneka ngo tuzane ariko ayo makuru nange akangeraho ndabizi ko mu mukunda yambiye rero ngo mbasuhuze n'abana bose abo twabyaye mu mubiri no mu mwuka nabo barabatashya harabo twazanye hano aba mama beza batatu ibahaguruke baba pepere bara represent abandi bose tutabashije kuzana amen imana yaduhaye umugisha iduha abana mu bugingo bariya ni bamwe bavuze ngo reka tuguherekeze tujye kureba undi muryango cyangwa indi ikindi cyumba cya IRC igikondo rero turabakunda cyane kandi dushimye imana y'umubyeyi wacu apotre Joshua Masasu yaduhaye iyo connection yaduhaye iyo coverage yo kuba umuryango umwe bamwe bari ku musozi wa Muyumba abandi bari ku musozi w'igikondo turashima imana yabikoze haleluya ndashaka kuririmba karirimbo gato cyane ndumuramyi ndabizi mwese murabaramyi ariko hejuru yo kuramya nahawe impano yo kuririmba ndashaka kuririmbira imana akarimbo gato ariko ndashaka ko dufatanya uramfasha uhaguruke mu mwanya wawe ni minota itari burenga itatu tugiye kubwira imana ngo we give you glory lord as we honor you tuguha icyubahiro tushe mu maso yawe turirimba ibindi byose uwiteka twabikora akanezerwa ariko akunda iyo tuje mu bikari bye dushima akunda iyo tuje mu marembo ye turirimba imitima yacu yuzuye ishimwe pastor yabivuze ngo ibyinshi byarabaye muri uyu mwaka ariko nge nawe ibirenge byacu bishinze mu nzu y'Imana ni impamvu ya mbere yo kubwira Imana ngo I give you glory ni impamvu ya mbere yo kubwira Imana ngo I come into your presence and give you glory hallelujah ikuzamura amaboko yawe maze ibwire iyo mana bibe statement yawe yo kuyiramya muri iki gitondo muri aya manywa uyibwire uyibwire n'umutima wawe hari igihe tubatiza indirimbo ariko attitude n'imana yibaha niyo mpamvu nsenze kugira ngo iyi minota ibiri ikubere impamvu yo kuramya imana bikwiriye
kudufasha tumuha amashyo mwami kuvugiriza imundo akarurukera kugicubayiro cye akarurukera kugicubayiro cy'umwami w'abami akarurukera haleluya haleluya Imana esaba umugisha. Hallelujah, hallelujah. Imana irahebuje. Twabivuga bugacyabukira. Igirira neza abayishaka. Irahebuje. Hallelujah. Nihangane ngaruke mu ijambo ry'Imana Yesu araryoshye kumuririmbira ni byiza yangira amatsiko y'igitaramo cyo mu ijuru tuzamuririmbira tutabara amasaha tumuramye dufatanyije n'ibizima n'abakuru 24 tuvuga ngo you are holy you are holy you are holy you are holy ntuzaburi nanjye ntabwo nzabura Huzaburi. Hallelujah. Dufite umutwe w'amagambo uvuga ngo vana mu nzira yawe ibyitambitse cyangwa sabitambitse mu gukiranukira Yesu kwawe vana mu nzira yawe abitambitse batambamiye gukiranukira Yesu kwawe. Hallelujah. Ndashaka kugira ngo tuvugane aya magambo. Hari ibintu byinshi byitambika mu nzira y'umuntu agakiza twamenye urugendo twatangiye rw'agakiza dufite aho rwahereye haraho twatangiriye ariko ndashaka kukwibutsa ko hari naho tuzasoreza haleluya dufite aho course yatangiriye amarushanwa amasiganwa haraho yatangiriye ndakwibutsa mwene data wafashe uru rugendo ko haraho bizarangirira ndashaka kukwibutsa yuko ari urugendo rusaba imbaraga ni ntambara Yesu we yarabyise ngo ni ntambara Paulo waravuga ngo ni urugendo arongera subizamo ngo ni ntambara umva muri Matayo ibice 11 murongo wa 12 uko havuga nguhereye mu gihe cya Yohana umubatiza ukageza none ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa ngo intwarane zibugishamo imbaraga uyu ni Yesu wabivuze ni Yesu wavuze aya magambo ngo buratwaranirwa ubwami bw'Imana ngo kandi intwarane hari version y'ikinyarwanda ivuga ngo abanyimbaraga ngo babugishamo igitugu mukundwa w'Imana ntabwo nzi umuntu uri kukubwira ngo iby'agakiza ni relaxation ntabwo nzi umuntu uri kukubwira ngo aho bigeze ngo warya mugasinzira ukisanga mu ijuru nka yandirimbo ngo tuzajya mu mwuka rimwe ngo tuguruke mu kanya gato ngo tube twarigezemo ijambo ry'Imana rirambiye ngo nimbaraga ugomba gushyiramo it's a fight ni ntambara sinzi umuntu wakubwiye yuko ari ibintu byoroheje n'urugendo Yesu niwe wabivuze hano aravuga ngo iyi ntambara ngo abanyembaraga abatajenjetse niwo bazinjira mu bwami bw'Imana ayi icyamanujenjeke mu bihe bisa gutya icyamanujenjeke muri iyi season aho haje ikintu kimeze nk'umusinziro icyamukibuka yuko ari imbaraga bisaba kugira ngo uje mu bwami bw'Imana haleluya dufite aho twahereye rero nkuko nabibabwiye ariko hari naho tuzasoreza Paulo yabibwiye umwana we Timoteo muri Timoteo wa kabiri bice bindi murongo wa 7 kugira kwa 8 aramubwira ngo narwanye intambara nziza mwabyumvise ko ari intambara arongera aravuga ngo narangije urugendo mwabyumvise ko ari urugendo warangije ngo narinzi ibyo kwizera ngo ibisigaye mbikiwe
ikamba ndashaka kukwibutsa ngo ntabwo iyo harimo aspect yo gutanga makamba ntabwo baha umuntu ngo uwa participate wese ngo randomly tumuhaye ibihembo ibyo bajya babikora iyo ari nko muri maternelle bashaka kwereka abana bose yuko babaye abambere ariko iyo ari amasiganwa ari serious bahemba nukuvuga ngo hariya bahavugiriza ifirimbi yo gutangira ariko amakamba baraho muri busoreze nutagera yo ntakambuzabona kuko ntago bazaza kuri kwambikira hano mbega ibintu bikomeye nifuza ko mwumva mbega ukuntu ushobora kuba waratangiye ariko gusoza bikaba ari ibindi bikomeye umubyeyi wacu akunda kutubwira ngo gusoza rega ngo ntabwo ari impanuka dada kunda kubivuga aravuga ngo i decisions ufata buri munsi amahitamo ukora umunsi kuwundi numushinga uri kukuyobora kugeza aho uzasoreza ntabwo umuntu abyuka gutya ngo ahita avuga ngo ngo ngize iherezo ribi iherezo ribi rijyanye n'ibyo uba wapanze nuko uba wumvise nuko ufata au sérieux iyi course imana itugirire neza haleluya rero hari umukino natekereje wagati sinzi niba mwese muwuzi umukino wagati murawuzi aho abana bafata umurongo umwe bamwe bakajya hano abandi bakajya ha hanyuma bagafata gati umwe akirukanka a representa linye imwe n'undini hanyuma yamwirukanka yamukoraho bakaba baratsinzwa babo inaho waba wowe uzi kwirukanka cyane uwaba representa atsinzwe biba birangiye rero muri uyu mukino hari abana bagiraga urugomo igihe nabibonaga akareba uwabo bagiye kumufata yarangiza agafata nk'akantu kagati cyangwa inkoni agatambika hagati y'amaguru y'umwana wari uri kwirukanka agiye gufata mugenzi we agakora shite akikubita hasi undi akaba yirukanse mwari mubizi ko tubafite bene abo ngabo muri uru rugendo badutega ibiti wafasheho wafashe umuvuduko wafatiyeho wa mugani wa yamvugo hakaza umuntu akakwitambika agashyiraho igiti ukibarangura wagera amahirwe ukazavayo ariko abayadindije urugendo rwawe abangaba nibo tugiye kurebera hamwe imana itugirire neza hari abantu dufite muri uru rugendo bafite izo nshingano cyangwa se biyemeje kudindiza urugendo rwacu maze ugakora imbaraga zawe zose ukazishyiramo warangiza ugahura n'abantu bakagukorera icyo bise kukuwithdrawinga maze energy yose bakayimara ugasigara ureba aho watangiriye ureba naho uri mujya ariko utazi ngo wahaguruka aho uri gute imana itugirire neza abo bantu turabafite mu nzu y'imana barahari mu rugo barahari ku ishuri barahari ku kazi aho tugenda hose barahari bafite mission yo kugusubiza inyuma babishaka cyangwa se bakoreshwa n'umwanzi utabamenye badindiza urugendo rwawe kwizera kwawe bakagukamura ukagira disinga urugendo rwawe ruracyakomeje kumbe wahagaze kera urugendo rwawe rwaradindiye Yesu atugirire neza n'abantu banze kumesa kamwe umva ukuntu mu ijambo ry'Imana havuga Timoteo wa kabiri bice bitatu murongo wa mbere kugera kuwa gatanu haravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima batarabera badakunda n'ababo batuzura babeshyerana batirinda bagira urugomo badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana umva ku murongo wa gatanu bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako nyuma bambaye garment bambaye ishusho ya Yesu ashimwe iyo muhuye mu nzira ntabwo abashaka yuko utamwita umukozi w'Imana Yesu ashimwe umukozi w'Imana yego turagukunda haleluya amena yambaye umwambaro inyuma ariko imirimo yirahakana kwera kw'Imana ariko nyamara inyuma yambaye kwera kw'Imana Pawulo abwira umwana we Timoti yaramubwira turamenye be nabo nubabona ujye ubatera umugongo niba jibu umoso ujye iburyo niba manuka uzamuke mwana wanjye nuko abaha umwanya
kubera ko abo ngabo bashobora kudindiza urugendo rwawe ushobora kwisanga usa nabo ikibabaje nuko bahagaze mu nzira banga kwinjira kandi nushaka kwinjira nawe ntibamwemerera ko yinjira haleluya Bibiliya niko ivuga ngo mufite ishyano muri Matayo 23 umurongo wa 13 ngo ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwugarira ubwami bwo mu ijuru ngo abantu ntibabwinjiremo namwe ubwanyu nimwinjiremo ngo kandi n'abashaka kwinjira ngo nimubareke ngo winjire nimubakundire bahagaze gutya bafite attitude nka ya Lusoferi Lusoferi hanuwe mu ijuru yanze kugwa wenyine iyo baguye baba bumva basangira intege nke zabo n'abandi benshi kugira ngo bigire inyito bavuge ngo itorero ryarananiranye niyo mpamvu bari yabaguye kugira ngo byitirirwe ikindi kintu abashaka uwo bagwana Lusoferi bamukuye mu ijuru yamanukanye kimwe cy'agatatu cy'abamarayika kubera ko tashakaga kugwa wenyine aba bantu niko nabo bameze Iyo babonye bari mu ntege nkeya bakananirwa ubuzima bwo kwiyegurira Imana barabutuka bakabukongeza nabandi kubutuka bagasohoka micyarimwe kugira ngo babuve mari benshi Yesu atugirire neza Haleluya icyama uyu munsi amaso ya wagahwezwa ukababona ukavuga uti iyi myaka yose ngenze myaka 5 yose nkoranye n'uyu muntu imyaka 3 yose ngendanye n'uyu mukobwa imyaka 7 yose ngendanye n'uyu mupapa ntabwo rwose nigeze nkura iyo evaluation uyikora hindukira uhite wirukanka ndakubwira nkuko Paulo yabwiye Timoteo umutere umugongo bene uwo nguwo haleluya ndashaka kukwibutsa yuko kudindira kwawe ntago bihagarika kurse Warubizi kugwa mwarimo abona bya bindi by'abanyonzi iyo baguye hagwa batatu ariko kursi bigikomeje amahame ya kursi abagikomeje ahari sabantu birashoboka ko ari covid iji kabintambamye muri kursi covid yaza ariko kursi rakomeje hahandi batwandikira makamba haracyadutegereje amakamba yari hari yaradutegereje covid iri hano rega twaratangiye covid iri hano hagati ariko urugendo rwo rurakomeje utaza kwibeshya mukundwa w'Imana ngo ugire ngo ubwo covid hari ngo na kurse yarahagaze apana kursi irakomeje ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo ushyiremo imbaraga koresha igitugu natanze urugero mu materaniro ya mbere kera tugitega za bisi ntoya iby'imirongo bitaraza hahagararaga umuntu hinjiraga muri bisi umunyembaraga ndabyibuka ko natahaga nyuma y'abandi kubera ibiro bikeya nari mfite ntabwo byashobokaga yuko iyo bisi nyinjiramo mbere umuntu yahagararaga gutya ku muryango akinjiza abashaka niba utari umunyembaraga iyo bisi ntuyigemo abantu bari bameze nkanje rero nabandi bari bafite imbaraga zitari nyinshi yagiraga gutya bisi ya Amerika agenda iya kabiri kagenda iya gatatu kagenda mwabyumvise urugendo rwarakomeza ariko wowe ukarara muri gari haleluya na kintu cyakuyeho urugendo amategeko n'amabwiriza biracyakurikizwa umwami aradutegereje haleluya bakundwa b'Imana ntimurangare urugendo ruracyakomeje kursi iracyahari aharaho yaba ari mwene so wabonye yashinze umutwe n'umukuru urabikanga wowe komeza Yesi ndabona n'umuntu utera urundi muri kursi gusa mu Mana biremewe yuko tubazamura ariko nubona ari kugukurura ari uri bugusubiza inyuma atuma kursi dako muwace kimbia haleluya kursi irakomeje haleluya hari abantu rero aba bantu ngiye kubabwira hangaha bafite ibintu bibaranga turabafite bakiriye Yesu buriyo twakiriye Yesu tumwakira mu ngofero nyinshi ariko ndashaka kuvuga mu ingofero ebyiri iya mbere iyo tuvuze ngo turakwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza iyo tuvuze ngo umwami abanyarwanda murabizi aspe y'ubwami n'umwami nyine utavuguruzwa akavuga ngo icara ntuhaguruke yakubwira ngo genda ntiwicare umwami arategeka iyo tuvuga ngo umwami araganza bakungwa hari igihe tubiririmba ariko nitwumve aspe y'ubwami kingship amategeko n'amabwiriza y'ubwami ni ibintu bikomeye ntabwo ndabona ubwami bujenjetse ndetse baravuga ngo umwami arica akagira gute
akanakiza. Ariko twebwe turavuga tuti oh mwami Yesu, ariko tukwizera nk'umwami muri soft utatwemera udategeka utaganza. No, twamwakiriye muri aspect zose, icyubahiro cye cyose n'ubutware bwe bwose bw'ubwami. Rero hari abandi bamusigaranye, bamusigarana nk'umukiza gusa, baravuga Yesu warakoze wadukijije ibyaha, ariko ibyo kutubwira ngo uradutegeye kuri mu mitima yacu oya, tuzagutunga nk'umukiza, ariko ibijyanye no kuba umwami wacu tuzigenga, nitubyuka tujya aho dushaka, nitugira gute dukora ibyo dushaka, aspe y'umwami rwose utubabarire, ahari uzatubera umwami nitugera mu ijuru, ariko hano mu isi utubabarire utubere umukiza. Warakoze wadutuye imitwaro y'ibyaha, ariko ubu ngubu tukwakiriye nk'umukiza gusa. Oya, wamwakiriye nk'umwami n'umukiza, kandi umwami araganza, arategeka, ashyiraho itegeko, ashyiraho amahame. Ndashaka kukwibutsa yuko umwami atavuguruzwa. Haleluya. Icyama muri aya manywa ukabyumva, kuri uyu munsi ukabyumva umwami wakiriye yuko hari aho akubwira ngo genda, maze bigasaba kugenda utamugishije impaka. Muri mu bami ba mbere ibice 18 umurongo wa 21, aha n'umuhanuzi Eliya yari afite abantu bameze batya, banze kumaramaza, barashaka kwitirirwa kuba ubwoko bw'Imana. Ariko nanone niba Yezebeli na Ahabu bagiye gutanga ibitambo bya Bali, baramukurikira bajye gutamba ibitambo. Nihaboneka amahirwe yo gukorera Imana ya Isiraheli, nabwo babikore. Umujinyi uramwica, akoresha igiterane, aravuga ngo uyu munsi bimenyekane niba Uwiteka ari we Mana, umukurikire. Ariko Bali ni wari we Mana, nawe mugire gute? Arababwira ati muzageza ryari guhera mu rungabangabo? Mushyire ibintu bibe clear, mushyire ibintu mube, niba ari umukara bibe umukara, niba ari umweru bibe umweru. Apana uyu munsi umukara, ejo umweru, na off na on. Mumaramaze, muhitemo, kugira ngo bimenyekane ko muri Israheli harimo Imana, cyangwa se bimenyekane ko muri Israheli harimo Baali. Yesu atugirire neza. Haleluya. Abo bantu rero bafite ibintu byinshi bibaranga. Ngiye kuvuga karakteristike zigera kurenye. Icyambere aba bantu nabonye nta mpuhwe bagira, nta mutima w'impuhwe bagira. Mwabyibutse ko bari mu nzu y'Imana, ko bari mu miryango yacu, ko bari ahantu hose, rwose nta mutima w'impuhwe baba bafite. Ikintu cyose kijyanye no kurengera ubugingo ntabwo bagiha agaciro, baba bafite ibyabo bahaye agaciro bitari iby'inyungu z'Imana. Dusome muri Matayo ibice 12 umurongo wa 9 kugera ku 14. Haravuga ngo Yesu ava yajya mu isinagogi yawe, asangamo umuntu unyunyutse ukuboko. Babaza Yesu bati mbese amategeko yemera gukiza umuntu ku isabato? Niko bamubajije ngo babone uko bamurega. Arabasubiza ati ninde muri mwe waba afite intama imwe ikagwa mu rwobo ku isabato ntayikuremo? Mbese umuntu naruta intama cyane? Nuko rero amategeko ntabuzanya gukora neza ku isabato. Maze abwira uwo muntu ati rambura ukuboko kwawe. Arakurambura, kurakira, kuba nk'ukundi. Abafarisayo barasohoka bajya inama ngo babone uko bazamwica. Uyu ni Yesu yinjiye mu rusengero, mu isinagogi, aho bavugira amategeko y'Imana, ibijyanye n'agakiza no gutungana n'amategeko ya Mose, nk'uko uyu munsi natwe twicaye mu nzu y'Imana. Yesu kubera ko ari umunyempuhwe cyane, arimo aragenda yitegereza abantu, ageze ku mwana wa Aburahamu ufite ukuboko kunyunyutse, aramwitegereza. Bakimubona baramubwira bati Yesu, kumwitegereza cyane se mugiye kumukorera igitangaza, wibagiwe ko uyu munsi ari ku isabato? Biremewe se gukora igitangaza ku isabato? Yesu arabareba, arababwira ngo ninde muri mwe waba ufite intama ye imwe yagwa mu rwobo ku isabato ntayikuremo? Maze ntibamusubiza. Nuko arangije aravuga ngo nuko rero niba mwakura intama yanyu mu rwobo, nanjye nakura umwana wa Aburahamu mu kaga. Haleluya. Arangije amubwira ngo rata, rambura ukuboko kwawe, maze ngo arakurambura kuba nk'ukundi. Yesu ashimwe cyane. Maze babandumva umutima bararakara,
bari bamaranye na mwene data mu nzu y'Imana agowe yarabuza akazi ashonje afite namazina bamwitiriye kubera ko yatinze gusubizwa ababaye yunamye ariko umunsi yakiriye igitangaza cye nibyo nibwo bibaye polemique nibwo bibaye ikibazo nibwo bibaye ikibazo kubera ko yarongowe mana we nabwo tumukira kuri 40 yabonye umugabo ayayayayaya kwari tuzi ko mumufite imuwe ko namwe munamusengera burya bwose mwinjoyingaga kumubona afite ikibazo burya bwose mwinjoyingaga kumubona ntakaza afite asafarinze muhora mumukotiriza imana itugirire neza tutunga umutima w'impuwe ngira ngo uyu muntu yarazi ngo nibabona yakiri igitangaza cye baravuga ngo haleluya Yesu akijije mwene data ariko ntabwo ariko byagenze yagiye kubabona abona muri ababona muri vraie couleur barimo bavuga bati ntago twabyemeye ntago wagombaga kwakira igitangaza cyawe ku isabato yegura nyunyutse ariko ntacyo byari bitubwiye mbega umutima niba hatariho ministeri y'impuhwe mu nzu y'Imana ntabwo twaba dukurikira Yesu Yesu ikintu cyamuzanye bakundwa n'umutima w'impuhwe ijambo ry'Imana ravuga ngo yararebaga akareba ukuntu abantu babaswe n'umwanzi wakabagirira impuhwe akagira impuhwe akumva arashaka ko babona gukira akumva arashaka ko abadayimoni babavamo ndetse akanabikora haleluya umutima w'impuhwe ni uranga abantu bakurikiye Kristo rera abo bantu n'ubugendana nabo ukabona batagira impuhwe uzajya ushyiraho akamenyetso uvuga uti aba bantu nibanyanduza iyi mico yo kutagira impuhwe nzaba ngikomeje mu bwami bwa Kristo cyangwa nzaba urugendo rwanjye rwarahagaze rwaradindiye ushishoze urebe neza muri Yohana ibice 9 umurongo wa 18 kugera ku murongo wa 23 ntabwo nibahasome hose ni inkuru y'umwana umusore wari waravutse ari impumyi kadusome ku murongo wa 18 haravuga ngo ariko abayuda ntibemera yuko yari impumyi agahumuka kugeza aho bamariye guhamagara ababyeyi buwa humutse barabaza bati uyu numwana wanyu muvuga ko yavutse ari impumyi none yahumuwe niki ababyeyi be barabasubiza bati tuzi yuko ari umwana wacu kandi yavutse ari impumyi none arareba ariko igituma areba rwose ntitukizi kandi nuwamumuye nitumuzi mumwibarize namwe n'umugabo mukuru arivugira ku murongo wa 22 aravuga ngo icyatumye ababyeyi be bavuga batyo nuko batinyaga abayuda kuko abayuda bari bamaze guhuza inama yuko umuntu wese uzerura Yesu ko ari Kristo azacibwa mu isinagogi ababyeyi babyaye umwana utabona nakoze muri proje ikorana n'abantu ivura abantu batabona bakundwa b'Imana niba hari ikintu kibi cyane niba hari umumuga bubi cyane nuko kubutabona uzi ngo buracya numenye ko bwakeye bukira numenye ko bwije wowe ugahora tumu mwijima umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu ni ikintu kibabaje niba hari umuntu muri mwebwe ufite umurwayi umeze gutyo cyangwa se umuntu umeze atyo murabyumva ukuntu ari akaga gakomeye ndetse kuba uri umubyeyi kubona umwana wawe umwonkeje amezi atatu ukagira gutyo ukamusetsa ntaseke wamwereka ibyiza ntabibone imyaka 20 gashira 27 uyu mwana w'umusore bamusanga mu isinagogi Yesu ngo aramukiza arangije ba bantu b'Imana yajyaga yumva bavuga amagambo meza bavuga bati Imana igira neza umuntu wese uyegereye imugirira neza umunsi yakiriye igitangaza cye bahise bamushyira mu rubanza amaze imyaka ingana n'iyo yaramaze abumva atababona umunsi yabarebye yasanze bafite indi version bari kumubwira we tubwira ukuntu wakiri igitangaza nta soni urakiri igitangaza cyo guhumuka ku isabato ayi imyaka yose yaramaze ahumye kumbe twari tuzi ngo muramubabariye ahubwo bibaye impamvu y'urubanza ngo barangije baravuga ngo oya biriya bintu bajya bavuga ngo basengera abantu ngo bagakira nitubyemera dayere tujye kubaza ababyeyi be menya ari ibintu by'imitwe hari abantu babitekereza gutyo akavuga ngo umuntu iyo yakiri igitangaza cy'Imana ngo pasiteri yabitekinitse n'uwakize bamwicaza mu kagare murabizi ko bijya bibaho
bajya babivuga ngo babivuganye na pasteur ngo amwicaza mu kagare ngo hanyuma igihe kigeze ngo arahaguruka risimbukisha nibemere ibitangaza by'Imana ariko iyo bamubwiye ngo vuye ku mupfumu ngo mupfumu ngo muhani bari biki n'ibiki barabyemera Yesu atugirire neza hanyuma bajya kubaza ababyeyi b'uwo musore baravuga bati mutubwire uyu mwana nuwanyu nuwacu none se yavutse ari impumyi bati none yahumutse ate bati twebwe tumubonye aje yahumutse icyakora cyo ntabwo tuzi ukuntu yahumutse n'uwamumuye ntitumuzi mumwibarize nawe n'umugabo mukuru ababwire ayi bituma ababyeyi bajya kuri position imeze nkaho kwihakana umwana wabo umunsi w'ibirori bagombaga kuvuga ngo tugiye guselebra umwana wacu yari impumyi none ararebye tugiye kubyina tugiye gushima umunsi wabo w'ibirori abafarisayo batuma ubu umunsi w'urubanza mbega ibintu bibi kutagira impuhwe witirirwa Imana mbega ukuntu ari bibi kutagira umutima w'impuhwe witirirwa Kristo basa nkaho bamuhakanye baravuga bati nguyu ni mumubaze icyakora kubera ko yarazi icyo yakiriye yarababwiye kugeza igihe nawe bashaka kumugirira nabi kubera ko hari icyo yari yabonye adashobora guhakana haleluya haleluya umutima w'impuhwe uranga abana b'Imana niba ubafite mu nzira zawe batagira umutima w'impuhwe ubashyireho akamenyetso ubwire umwuka wera ngo ongere uwezeshe amaso yanjye aba bantu mbamenye neza bashobora gutuma ntabonera umugisha kuba ngomba kubonera umugisha kubera umutima wabo nta mpuhwe zirimo ikindi kibaranga nibashima yuko Yesu ahabwa icyubahiro nibabyishimira barakazwa nuko Yesu ashimwe Muri Matayo ibice 21 umurongo wa 14 kugera kwa 16 nuko impumyi n'ibirema bamusanga mu rusengero arabakiza ariko abatambyi bakuru n'abanditsi babonye ibitangaza koze n'abana bavugiye mu rusengero amajwi arenga bati Hoziyana mwene Dawidi bararakara bumvise abana barimo bahimbaza Kristo kubyo amaze gukora bararakara baravuga bati murumvara murumva bari abana ibyo barimo bavuga Yesu ngo arabegera arababwira ati ye mwarasomye narinzi ko niki cyanditswe mwagisomye kivuga ngo ni mwari muzi yuko ngo mukanwa ke ngo mukanwa k'abana bato nabonka ngo yabonye mishimwe ritagira inenge kumbe mwasomye ibindi ikimura gisimbuka oh yibaye mwari muzi yuko ni mutamushima ngo no mukanwa kabonka hazaturuka mishimwe ritagira inenge haleluya icyamu kajya wishimira disi yuko Yesu ahabwa icyubahiro kubera ko aba yabikoze kugira ngo agihabwe nta nundi bagisangira kuko aba yakoze ibitandukanye n'iby'abantu bakora yari irahiye ngo ibindi ahari byasangirwa ariko icyubahiro cyanjye nawe tuzagisangira haleluya nakora imirimo ujye uvuga ngo nguhaye icyubahiro haleluya Yesu ashimwe cyane Iyo rero nanone bagiriwe neza na Kristo bumva nkaho bari babikwiriye. Wari wabona umuntu kuba yaje kugusaba ikintu agishaka cyane wakimuha akagenda atanagushimiye. Iyo ari umwana wawe uramubwira uti garuka hano. Garuka ubanze wige gushima. Ukamubwira ngo di merci. Maze akabwira ngo merci okay genda. Uziko natwe tugiriwe attitude imbere y'Imana. Umva abantu muri Luka ibice 12 umurongo wa 12 kugera kwa 19 ngo akigera mu kirorero asanganirwa n'ababembe 10 bahagarara kure barataka cyane bati mutware Yesu tubabarire ababonye arababwira ati nimugende mwiyere ku mutambyi bakigenda barakira umwe muri babonye akize agaruka ahimbaza Imana agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga yikubita imbere y'ibirenge bye aramushima kandi uwo yari umusamariya Yesu aramubaza ati nimwakize muri 10 babandi 9 barihe n'abandi bagarutse guhimbaza Imana keretse wowe w'umunyamahanga bari barimo bagenda bafite ibibazo bose ari 10 bahuje ibibazo bahuje urugendo rw'ubutayu noneho ngo bageze ahantu babona Kristo baravuga mutware tubabarire Yesu ntiyabakoraho niyagira ikindi kintu ababwira ngo mbarambitseho ibiganza aravuga ngo muhindukire mujye kwiyereka abatambyi ijambo ry'Imana rivuga ngo bagihindukira bose barakira umva attitude rero yabamo
bakimara kwibona bari ibibembe bimvuyeho ye nari narabuze uko njya mu kabari akabara giye mu kabari unde ibibembe bimvuyeho ya nari narabuze uko njya Dubai kurangura babiri batatu bane ibibembe bimvuyeho ya ngiye gutembera nambare neza ntembere bose wirebye akabona ibibembe bimuvu akadesida nkuko umutima w'umubwira ngo hanyuma wa wundi umwe gusa w'umunyamahanga arireba ati yo busembwa bunshizeho nari narahawe akato none Yesu angiriye neza arirukanka ngo ajya kumushaka arirukanka yamusanganira mugeze imbere amwikubita imbere aravuga turakoze urakoze kunkuye mu kaga urakoze kunyibutse dore nari naraciwe mu bantu none usubije mu bantu urakoze ngo atakane ijwi rirenga ahimbaza Imana. Haleluya, mbega ukuntu Yesu abishaka, mbega ukuntu umwami abishaka ko tugaruka imbere ye tumushima. Araba yabikoze, aba agutegereje ngo akurebe muri ya vajoni y'amarira warize, yongera kubone mu munezero w'ishimwe. Tujye dushima Kristo, haleluya. Nabikora nuko abifate nk'aho wari ubikwiriye, ujye ubifata nk'aho ari igitangaza gikwiriye ishimwe. Ijambo ry'Imana yaravuga ngo atura hagati y'amashimwe y'ubwoko bwe. Urashaka ko Yesu atura hagati y'amashimwe yawe. Yakore, bikore, ubyine, ushime. Dufite ikibazo mu nzu y'Imana. Dufite ikibazo mu nzu y'Imana. Hari abantu baba très gentil, très noble. Bakaba abasirimu cyane iyo tuje guhimbaza Imana. Bakabikora nyine ubona wagira ngo nabwo nibakoma mu mashyi na masters zabo bafite ziraza kugwa uri CEO hanze ariko imbere y'Imana nabwo Imana ikubara nka CEO. Imana irashaka yuko ugira attitude nk'iya Dawidi ukabyina imyambaro ikakuvaho ukabwira Imana ngo Mana ndagushimye kuko ijya kugutabara ntabwo yagutabariye muri titre ufite. Haleluya, ntabwo yagutabariye muri title ufite. Imana irashaka yuko udropping ubwibone ugashima Imana. Yo mbega abantu ukuntu tujya turemera iyo bijemo gushima Imana no kuyibyinira. Imana itugirire neza, ibyo iba yakoze ibishaka kugira ngo tuyishime ntabwo ari uko tubikwiriye. Utazagira ngo wasubijwe kubera ko wasenze iminsi 40. Ndashaka kukwibutsa ko hari imyaka ibaye myinshi hari abasenga iyo minsi 40 batarasubizwa. Ntabwo ari uko uzi gusenga cyane, ntabwo ari uko ufite ubushobozi bwo kwiyiriza. Icyamu ukabimenya washima Imana cyane, ubuntu bwe gusa nibwo butuma gushyira hagutse. Haleluya, Imana ikeneye abantu bafite umutima ushima. Nugendana nabo ukabona Imana yabagiriye neza bakavuga bati okay, ubwo natangiriye hariya muri G Parish nkaba uyu munsi mfite V8 ntabwo iriya parking yabo nyiyikwiriye. Ukareba ahari parking za classe mu mujyi wa Kigali akaba ariho wimuka ukajya muri iryo torero. Reka nkubwire mukundwa w'Imana, Imana igitoranya abashumba ikabaha n'intama. Hari umuntu Imana igushyira imbere ariwe uzakugeza muri destiny, ahubwo wowe watera intambwe y'ibifatika ukamuhunga ngo ufitiye inkuru mbi urimo urahunga destiny yawe. Yesu atugirire neza, Imana itugirire neza, tubashe kumenya ko uwo mutima wo gushima ari umutima w'ubumana. Haleluya, nubona umuntu yabustinze kubera ko hari ibifatika yabonye uzamushyiraho akamenyetso umwigeho, ukore evaluation uvuga uti harya uyu muntu buriya imyaka tumaranye tugendana ndacyamukeneye muri 2021 cyangwa hari abo ari kuzahindura, hari abo ugomba guhindura. Hari imyaka mishya n'abantu bashya ugomba kugendana nabo. Bakundwa b'Imana, njye bijya bintangaza, niba wapanga ukavuga ngo next year nzagera kuri ibi, kubera icyo udapanga ngo uvuge ngo mu bijyanye no kwiyegurira Imana ndashaka gusa na kanaka, ubipange
ufata inzira ujye kubasaba friendship babwire ngo nakubonyemo valeurs ubumana ndashaka kugendana nawe muri uyu mwaka kuko hari ahantu nshaka kugera haleluya erega uyu munsi niyo mpamvu ndi hano twafashe urugendo njye n'umutware wanjye turaza kwa pastor Elisha turavuga tuje je l'honneur dufite honneur yo kubasaba friendship kuko hari ibyo twabonye mufite dukeneye uyu munsi twababonyemo ba grand frère grand sœur kubera ko twakoze icyo gikorwa ariko wowe wumva wapanga kuzubaka uzubaka inzu wumva wapangira ibindi ariko ntupangira abantu muzagendana mu rugendo rw'Imana check your projects erega projects zawe ziri mu buryo bubiri butatu ziri mu bijyanye n'umubiri ziri mu bijyanye n'ubugingo no mu mwuka nubipanga uje ubipangira hamwe mbere tutaraba abashumba twaricaraga tukavuga ngo hari izihe kapo z'icyitegererezo dushaka gusa nazo tugahaguruka tukajya kubareba tukababwira bakundwa b'Imana tubona mufite umutima mu mitima yanyu harimo inzira z'igisiyoni we want to partner with you turashaka gusa namwe tukabasaba friendship ariko wowe uracyakururana n'abantu mwiganye muri primaire bakinywa inzoga you don't know how to choose even your friends bashobora kukugera muri kukugeza muri destiny yawe it's time ni gihe cyo waba ugomba gukora iyo plan ukabahitamo uti kuri rang sociale nabahe nshaka gusocializinga nabo muri community nabahe nshaka gusa nabo ese ku kazi nuhe ngomba gukura mu nzira yanjye ese muri famiye nuhe nakomatana nawe tugakora urugamba rwo gucungura famiye ese urabipanga kandi ukabisengera umwuka w'Imana akabishyigikira haleluya haleluya yesa tugirire neza ndashaka gusoreza kuri ingi ngo ivuga ngo ndabona ngifite umwanya ingingo ya gatatu mu biranga bari abantu aho bibonetse ko hari indamu na Yesu bihakana Yesu ahari indamu bashira indamu hano benefits bagashyira Kristo hano bakabalansa bakabwira Yesu harya ubwo wowe uri hehe reka tube tugushyize ku ruhande tuzabona n'umwaka utaha Yesu bakaba mushyize ku ruhande reka wumve aba bantu muri Matayo bice 8:32 turasimbuka tugere ku 34 muraza gusoma icyo cyanditswe cyose mugeze mu rugo muri Bibiliya zanyu ngo arabasubiza ati nimugende babavamo baragenda bajya muri zo ngurube umugana wose wirukira mu gacuri zisuka mu nyanja zipfira mu mazi aba muri uwo mudugudu bose bajya gusanganira Yesu bamubonye baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo iki cyanditswe cyarantangaje aba ni inkuru ya wa umusazi wari uri mu marimbi hanyuma ngo iyo nzira nta muntu wayicagamo kubera ko uwo musazi yari very aggressive na washoboraga kuhanyura yabateraga amabuye na ubwe yikataguraga n'amabuye niko ijambo ry'Imana rivuga rimwe Yesu arahanyura ngo maze abadayimoni bamurimo babonye Yesu barataka bati duhuriye he uje kutwica urupfu n'agashinyagura igihe cyacu kitaragera Yesu arababwira ati muceceke baramunegosia baramubwira bati rero turakwinginze ntituve hano dore ingurube twirukanemo tujye muri ziriya ngurube Yesu arababwira ngo mugende mujye muri ziriya ngurube ngo umugana wose w'ingurube zuzuramo abadayimoni zitaziro hahehe mu nyanja barangije abashumba b'ingurube baragenda mu mudugudu bajyana inkuru imeze gutya baravuga bati yo ba bantu mwari muzi bari mwirimbi ubu ngubu arambaye ameze neza ari soba ibitekerezo bye birakora neza ariko hari umugabo wamukijije amwirukanamo abadayimoni gusa aba abadayimoni bamuvuyemo bajya mu ngurube hanyuma ingurube zose ziroha mu nyanja hanyuma mvuka no bibiri ivuga ngo umudugudu wose barahurura bajya gusanganira Yesu nakagezeho ngira ngo bagiye kumusanganira bamushakaho igitangaza kuko ahandi hose usoma bibiliya iyo ubonye abantu bagiye gusanganira Yesu baba bagiye kumusaba bati dukize tubabarire tugire neza ariko umva neza aba ntabwo aricyo cyari kibajyanye ngo bamugeze imbere baramubwira ngo Yesu turakwinginze tuvira aha
baje bahuruye baje kubwira Kristo ngo va ntabwo tugushaka uraduteza ibihombo gusa afazali tugumana abantu bafite abadayimoni ariko tunatunze n'ingurube erega niko bavuze sicyo bisobanuye se aho kugira ngo dutunge abadayimoni ni aho kugira ngo dutunge abantu batarimo abadayimoni twatunga abantu buzuye abadayimoni ariko n'ingurube zacu tufite dute tuzifite baramubwira bati rero kubera iyo mpamvu tuzanyemo ibihombo hano ewa nagenda kabisa turakwinginze Yesu nuze muri karitsiye yacu baramwinginga di ngo ntazi baramwinginga bati subirayo nabwo tugushaka ubwo ngira ngo baratekereje bavuga ubwo yirukanye daimoni mu muntu umwe tugatakaza ingurube zingana kuriye ubwo nundi wese ufite umushinga w'inkoko azirukana abandi badaimoni bajye mu nkoko azirukana abandi badaimoni bajye mu nkwavu zacu ko tuzasigara n'abantu badafite abadaimoni ariko turi abakene ewa nagenda kabisa nago tugushaka none se mugira ngo ni dufite abameze batyo aho umushumba kubwira ati okay uratewe oh mwana w'Imana rero birakora ijambo ry'Imana iravuga ngo benaba ngo banta kindi kibakuraho usibye kwiriza no gusenga akakubwira ngo ngiye gufata iminsi 3 nawe fata iminsi 3 dusenge igitangaza cy'umwana wawe kiraza gukoreka akakubwira ati pastor kuva nabaho sindakora n'umunsi numwe abandi bakakubwira bati ntabwo niteguye kunanuka ngo ntakaze taye ubwo nukuvuga ngo urahitamo kuba ufite amataye ufite n'abadayimoni cyangwa se uhitemo kutakaza taye uburi muzima mu bugingo erega ni igiciro there is a cost na kintu kibaho cy'ubuntu kuki mwumva yuko kubohoka ari ubuntu nibyo byaba ngaba banze gutanga igiciro cyo gukizwa erega Yesu ntabwo yari kugarukira kuri uwo kwirimbi gusa iyo yinjira mu mudugudu wose yari gukora byinshi ariko banze gutanga igiciro banze gutanga ikiguzi baravuga bati no we are not ready subirayo Yesu ntabwo turi tayari subirayo ntabwo turi tayari hanyuma wa muntu wakije awakiza abadayimoni gomazara ngaravuga ati Yesu se aba bantu ko ndeba batanadushaka nago burya bari banababaye kubera ko turi mu marimbi none dore bari kukubwira ngo subirayo Yesu nibusubiye turasubira nayo nawe Yesu arababwira ati mwinjire mugende muri community mwebwe akazi kanje ndakarangije mu mukomeze abari mwe mukomeza aha niho nekereza nkahita nekereza nibuka impamvu abadayimoni babwiraga Yesu bati Yesu wowe ntutwirukane hano ngira ngo Yesu ntiyumvaga iyo langage ariko ndabizi ko yayumvaga ariko baramubwiraga iyi quartier twarafatishije wowe turi kubikubwira ngo ntutwirukane hano ukagira ngo ni siyasa uraje ubibone mukanya baraje bose ariko barabuze kugusaba ko uva hangaha utaona ngira ngo Yesu ababonye bahuruye bamubwiye ngo vaha nibwo bavuze ngo I understand niyo mpamvu abadayimoni wambwiraga ngo ntituvaha twarafatishije this is our area ese ntufite ibintu bimeze gutyo aho satani yicaye akababizi ngo this is my area because you don't want to pay the cost mbese nibihari aho satani akubyina hejuru akakubwira ngo this is my area ariko waranze gutanga igitambo waranze gutanga igitambo nguvuge ngo ndashaka kwiyegurira Yesu mese kamwe nago mbabwira igitambo cy'amafaranga ndababwira igitambo cyo kuza kuri Kristo kamwiha wese akakugirira neza akakubohora we n'umuryango wawe akakugirira neza ukavuga ngo mpisemo kwera wa mugani wa dadi apotre Yoshua Masasu ngo nzahitamo kuba umuntu w'Imana bampambe ukabihitamo ukavuga ngo ibi nibyo bizamesha ubuzima haleluya byakubeshaho bikabeshaho n'urubyaro rwawe n'abandi generations zigukurikiye bakaza bafatiye kuri uwo murongo wa setinze pay the price haleluya haleluya turabafite bagira gutya akabareba akareba contract irimo ruswa ya miliyoni 5 akavuga ngo urupangu rwanjye ntabwo ruzwuzuye kandi rurabura 5 miliyoni gusa ngo rwuzure maze akagira atya kaweyinga miliyoni 5 consecration miliyoni 5 ku gipangu consecration
akagira gutya akavuga ati Yesu ba wihanganye abantu bose twatangiranye bafite ibipango byuzuye ni njyewe icyanjye kituzuye agafata 5 million akabwira Yesu see you next time ukanga gutanga ikiguzi cyo gukiranuka kugira ngo Yesu yamamare mu buzima bwawe nubwo abagukikije Yesu atugirire neza haleluya harabo turi kumwe harabo turi kumwe ingingo ya nyuma cyangwa si kiranga abantu barangwa n'umwuka w'akamenyero ahangaha iyo mageze unumva mfite ubwoba kubera ko umwuka w'akamenyero basabana b'Imana umwuka w'akamenyero n'umwuka ukuzaho ugahangwaho n'ibintu byo kumva ibyo wubahaga ugatangira ukabyubahuka ibyo wangaga ugatangira ukabikunda umwuka w'akamenyero n'umwuka mubi buriye umuntu mubi yumwegereye umutinya utaramwegera ariko iyo umaze kumwegera ukagendana nawe ukamwumva uramumenyera bajya banakubwira ngo ni mubi ntubyemere harabo ndi kuvugana nabo haleluya bakakubwira baturiya muntu ntabwo ari muzima akaba ari wowe wenyine wenyine utabona yuko afite ikibazo kubera iki waramumenyereye wamwigije hafi ari hafi yawe n'ushobora kubibona umwuka w'akamenyero n'umwuka mubi utuma abana b'Imana bagwa mu kaga kandi bigatuma urugendo rwabo rudindira umva ibintu umwana w'Imana ashobora kumenyera bikamuteza kaga kumenyera inshuti mbi z'abanyarugomo n'abajyanama babi kumenyera inshuti mbi z'abanyarugomo n'abajyanama babi umva mu bami ba mbere ibice 12 umurongo wa mbere kugera kwa 14 ndasoma nihuse bukeye Rehoboamu agishekemu kuko ari wa Isirayeli bose bari bagiye kumwimikira icyo gihe Rehoboamu mwene Nebati yari akiri muri Egiputa aho yari yarahungiye umwami Salomo agaturayo baramutumira nuko Rehoboamu araza azana anabiteraniro rya Isirayeli bose babwira Rehoboamu bati so yadukoresheje uburetwa butubabaza none utworohereze iyo mihakire ya so yatubabazaga n'uburetwa bukomeye yadukoresheje natwe tuzagukorera arabasubiza ati nimugende mumara iminsi itatu muzaze munyitabe nuko abantu baragenda maze umwami Rehoboamu ahera ko agisha inama abasaza bahakwaga na se Salomo akiriho arababaza ati murangira nama ki uko subiza bari abantu baramusubiza bati niwemera kwigira umugaragu w'abantu uyu munsi ukajya ubakorera ukabasubiza amagambo meza nabo bazakubera abagaragu iteka ryose aba ni abasaza ariko yanga inama agiriwe n'abo basaza ahubwo ajya inama y'abasore babyirukanye nawe bamuhatsweho umva ukuntu inama y'abajene rero iyo yari imeze arabaza ati murangira nama ki ku murongo wa cumi nuko abasore babyirukanye nawe baramusubiza bati uzababwire abo bantu bakubwiye ngo so yabakoresheje ubuhake n'uburetwa bukomeye ariko ngo wowe ngo uborohereze ubasubize utyuti agahera kanjye kazaruta ubunini ikiyunguyungu cya data ariko nubwo data yabakoreshaga uburetwa bukomeye ngenze abarushirizaho data yabakubiteshaga ibiboko ariko njyewe nzabakubitisha skorpiyo iyo niyo nama y'abasore maze nawe aragenda aravuga ati okay abasore oye oye iyi niyo nama ngiye gukurikiza ntiyamenya ko yahinduye stati ntiyamenya yuko atakiri umusore usanzwe ahubwo yabaye umusore w'umwami hanyuma aragenda abwira abisirayeli ariya magambo ngo biba inkuru y'incamugongo barababara barangije baravuga bati siki duhuriye he na mwene Dawidi na mugabane dufite abari bye natwe tubari byacu ahita aca inzira ye ngo maze rimwe yohereza umuntu kujya gukolekitinga imisoro bamutera amabuye baramwica aravuga ati
iyi niyo reaction nanjye niba mfata bazangirira nabi arahunga kumenyera wicked people iyo ugendanye nabo nukuri hari igihe ushobora kumbwira uti ngewe ndakijijwe ariko ibyo bakora ntabwo rwose ndi kumwe nabo ariko akamenyero my dear gatuma ibyo ubona bakora gukabitinya utangira kubona ko biri nomo kubera akamenyero bagakora ubugome ukatangira kubona ko ari bisanzwe bakagambanira na mukazi warabitinyaga ugatangira kubona ko bisanzwe akamenyero gatuma abana b'Imana bava mu mwanya wabo ikindi kintu umuntu ashaka kumenyera umwana w'Imana kikamukura mu mwanya ni icyaha icyaha kiramenyerwa kigira levels umva muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 15 aravuga ngo nuko iryo rari ratwita rikabyara ibyaha byatangiye ari irari byarangiza birakura bibyara ngo biratwita di birakura bitwarinda biratwita bibyara ibyaha ngo ibyaha nabyo bimaze gukura bibyara urupfu icyaha kigira levels hari umuntu washoboraga kuba yaza hano yaba yabeshye akavuga ati mana sinkwiriye ndakwinye inzu unyeze mbashe guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana yo mbabarira ungirire neza ariko ubu ngubu akabaza agakora icyaha hari hanze akabavuye muri masturbation akaza muri worship team haleluya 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 amaboko hejuru bana b'Imana bakayazamura na pastor arimo nawe akayazamura maze akavuga ati bya bintu ntacyo bitwaye kumba umuntu yava kwikinisha akabwira abantu b'Imana ngo bazamura amaboko bakanayazamura yamenyereye icyaha ariko ubwo icyaha kirimo kirakura kirimo kiratwita kirimo kirakura kirimo kiratwita amazi ubutakongera agasambana akavuga ati kuva nta muntu wambonye nzakomeza mvuge haleluya haleluya erega niko Samsoni byagenze niko byagenze yamenyereye Imana ngo yagira gutya avuye ku bibero bya Delila ngo Delila kamukanga ngo bafilisitiya baraje ngo akagira gutya amavuta kumva amavuta aracyahari aravuga ati okay dushobora gukomeza gutya maze umunsi umwe ijambo ry'Imana yavuga ngo ntiyamenya ku Imana yamuretse haraho icyaha gikura kigakura kikanukira Imana ikagira gutya ngo naraguhishe bihagije I leave you. Buri Imana ntabwo igipfa kurekura umuntu ku munsi wa mbere. Irabanzika kugoragoza kuko ari Imana y'imbabazi. Ariko rimwe waramenyereye ikakubwira ngo wandebye disugira ngo mwanye nawe. Nago mwanye nawe rimwe ibyawe nzabishyira hehe. Yesu atugirire neza. Nabwo ndi busome cyanditswe muri Samweli wa mbere bagiprojeta nabwo ndi bugisome cyose ndashaka kuvuga ku kumenyera icyaha Samweli wa mbere ibice bibiri umurongo wa 12 kugera kwa 17 abana b'umutambyi Eli hari statement ibanza igintangaza ngo kandi bene Eli ngo bari bigoryi bataza Uwiteka iyi nteruro ijya imbabaza njya numva inteye guhinda umushyitsi Eli w'umutambyi Eli w'umuntu uhagarara imbere y'Imana uri approved nk'umutambyi ngo ariko abana be bari bigoryi bataza Imana batangiye babimenyera baravuga ngo bira bintu papa yigize byo gutanga ibitambo bakavuga ngo inyama tuzirye ngo barangije gukora iriya mihango yabo baravuga bati tugiye kubisabota nacyo bizadutwara barabisabota umunsi wa mbere ngo bari bafite furushete ndende bashyiragamo gutya bagakuramo inyama zitaratambirwa Uwiteka ngo bakazirya bageraho baramenyera ngo niko babigenzaga igihe cyose abantu b'Imana igihe bazaga gutanga ibitambo ntabwo babikoze rimwe babigize akamenyero ngo maze icyaha cyabo bahungu ngo kiragenda kizinura abantu gutanga amaturo gutanga ibitambo imbere y'Imana Imana irarakara uko basoje ni kwa kundi cyaha gikura kigatwita kikabyara nyine kikabyara urupfu muze gusoma iherezo ryawo Yesu atugirire neza mukundwa w'Imana kwera birashoboka imbabazi z'Imana zirahari ariko ntukamenyera icyaha icyamukamenyera ahubwo gusaba Imana imbabazi ariko ntumenyera icyaha
mukanya nibwo twari turi kuvuga tutariko byagiye hehe kera ko abantu bahagararaga imbere y'itorero maze bagahagarara bakavuga bakundwa b'Imana nje hano ntabwo nje gutanga ubuhamya nje gusaba Imana imbabazi namwe mumbabarire nakoze icyaha iki n'iki haraho mwebwe mu kibiheruka twabaye abasirimu Mana mbabarira turakomeje Mana umbabarire turakomeje kumeneka kumutima w'abana b'Imana biracyahari wowe warabiretse ariko Imana iracyabishaka hari abakibikora maze bakemerwa kubera ko imbabazi z'Imana ziracyahagaze haleluya yo icyama disu kamenya go gusaba Imana imbabazi aricyo cyagukiza kurusha kumenyera icyaha ukagira ngo ubwo nta muntu wakubonye ahari byawe byararangiye Yesu atugirire neza nitumenyera icyaha bakundwa b'Imana kirica kigukurerega muri ya kurse kirahagukura nabwo njya ndamirwa kuvuga aba bantu basigaye bavuga ngo iby'ubuntu ngo Yesu ngo yatubabariye ngo ibyaha bya kera ngo iby'ubu ngo nibyo tuzakora umuntu umwe nigeze numva arimo avuga ngo Yesu aje ngo kuva waratuye ngo Yesu n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ngo akagusanga hejuru y'umuntu uri gusambana ngo ako kanya ngo Imana ivuze ngo akujyana mu ijuru ndamubwira ntisha iryo juru ni ryawe wenyine nabwo ari juru rya Bibiliya na nubwo ari juru ngewe nzi abantu bagukurura bagukura muri kurse mbega ukuntu bahari bakubwira ngo wicumurire nta kibazo barakubwira bati cumura nta kibazo niwatuye ko Yesu ari umukiza w'ubugingo bwawe it's enough birahagije wikwitrakasa Yesu yaravuze ngo babujyanamo none wowe bari kukubwira muri karitsiye ngo wikwitirakasa sawa Yesu atugirire neza ntitukamenyere ibyaha ntitukamenyere inzu y'Imana reka soreze kuri ingingo ivuga ngo kumenyera abantu b'Imana turimo turavuga ibiranga babantu bahagarara mu nzira yacu no gukiranukira Kristo iyi ni ingingo turimo tuvuga yakamenyera umwuka w'akamenyero kumenyera abantu b'Imana reka dusome mu bami wa kabiri ibice bitanu umurongo wa 20 kugera kwa 27 aravuga ngo ariko Gehazi umugaragu wa Elisa umuntu w'Imana aribwira ati ko databuja yagiriye Namani uwo w'umusiriya ubuntu ntiyakira ituro yamutuye ndahiye Uwiteka Imana nzima ndiruka mufate ngira icyo mwiyakira nuko Gehazi akurikira Namani Namani abonye umukurikiye yiruka ava mu igare rye aramusanganira aramubaza ati ni amahoro nawe ati ni amahoro databuja arantumye ngo aka kanyaje abahungu babiri b'abana b'abahanuzi baturutse mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu none ngo arakwinginze ubamuhera italanto y'ifeza n'imyambaro yo gukuranwa ibiri nuko Namani aramubwira ati okay emera ujyane italanto ebyiri niko kumuhata aramwinginga arabifata okay muze gusoma ibikurikiye kubera umwanya uyu ni Gehazi agendanye n'umukozi w'Imana Elisa ugira gutya ahantu ari akerekwa imigambi y'umwami umwami akavuga ati play intambara tuyigenje gutya na gutya na gutya maze Elisa agahamagara umugabo w'ingabo akamubwira ati nimukore iyi strategy kubera ko barabategera hano umwami aravuga ati tiens ni inutanga amabanga yacu ku mwanzi maze baramubwira bati hari umuhanuzi ajya amenyera ibyanyu muryamye mubitekereza akabimenya uwo niwe Gehazi yagendanaga nawe arabizi azi imbaraga za Elisa arabizi azi ko ari umuntu ukomeye w'Imana arabizi azi ukuntu yamubwiye ngo icyamugahwezwa amaso ukabona ukuntu ingabo zo mu ijuru zitugose zakumuriro Gehazi yarabizi ibintu Imana ikoresha Elisa ariko kubera umwuka wo kumumenyera baramucumbikira bakamucumbikira hamwe nawe bajya kumugaburira bakabagaburira hamwe nawe ajya kurya amubona yambaye sime amubona yambaye ikabutura akamubona yitsamura aramumenyera bigeze aho rimwe aravuga ati ariko uyu namubeshya reka mubeshye menya bajya bamubeshya ntibikunde kuko batamuzi ngiyewe maze kumumenyera reka nkwereke aramubwira ngo Elisa abwira Gehazi ngo uvuye hehe Gehazi aramubwira ati naho nigeze nje ati narindi hano tu waruri hano tu umuntu uri kubwira umuntu w'Imana
umuntu w'Imana ujye udownloading amakuru y'ijuru gutya. Narindi hano tu kubera kumumenyera yumva ko yamubeshya bigakunda. Nago byakunze. Yahise amubwira ati okay, umugabane wawe rero ubwo ubaye ibibembe. Ibyo ngibyo byakizwe kwa Namani ni wowe ubu ngubu bitwaye sawa warwari bibembe disige hazi yarazi ngo amenyereye umukozi w'Imana bakundwa b'Imana muri iyi minsi niba hari ikintu gisigaye kigezweho no gutuka umukozi w'Imana ukabona za subscribe nyinshi kuri YouTube ariko nibuze ubwenge wowe urinda kanwa kawe nibuze ubwenge witwara ari kabagaragu b'Imana yego barahari ababyishe babyitirirwa bataribo ariko n'ubu munyabwenge utaragira ihishurirwa kuri uwo muntu irukanka ceceka hunga utagira ijambo rya urekura reka nkubwire impamvu utagomba kurirekura umva mu itangiriro ibice 12 umurongo wa kabiri kugera ku murongo wa gatatu haravuga uyu ni Imana ibwira Aburahamu Imana ihagurukije Aburahamu iramubwiye ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha umva ku murongo wa gatatu ngo kandi nzaha umugisha abakwifuriza abakwifuriza wish aba those who wish bakubwira ngo oh man of god god bless you ababyifuje gusa ngo bazahabwa umugisha kubyifuza apana baguhesheje ababyifuje gusa ababyibitekereje bakavuga ngo cyaduha pastor wacu akagira umugisha abo ngo bibahanira no kubona umugisha umva rero kandi gatangaje nguza kuvuma nzamuvuma kandi muri wowe n'imiryango yose yo mwisi izaherwa umugisha ndashaka kukubwira ngo Imana ihagurutsa umugaragu w'Imana igimubwira ibintu hari iby'igimubwira bijyanye nawe n'ubuzima bwe ariko ikamubwira nibindi bijyanye nawe n'entourage niyo mpamvu yabwiye Aburahamu iramubwira ngo nzakugira umugisha imubwira ibye nka Aburahamu ariko irangije imubwira ibye kubandi avuga ngo uzakuwa uzakwifuriza umugisha urumva ni nge nawe nabwo duhari Aburahamu ari hamwe n'Imana bari kuvuga nibyo ko agiye gutangira umuhamagaro Imana iramubwiye ngo uzaguha umugisha Aburahamu we nzamuha umugisha kandi nuzakuvuma nawe nzakuvuma ngiyewe nawe rero tugahurira na Aburahamu muri gare maze ukaza ugavuma Aburahamu ugatangira ukabwira Aburahamu ndakuvumye ndakuvumye ibigambo byawe kumbe hari iki Imana yavuze ku bantu bazamuvuma mwabyumvise hari la muri version y'igifaransa narasomye numva hateye ubwoba haravuga ngo uzakoresha un langage insolent uzakoresha imvugo y'agasuzuguro mu maso yawe ngo nzamuvuma abana b'Imana muri iminsi bararushye kubera ko bikoreye ibintu imivumo birahuriyeho kubera kuvuga n'aba bakozi b'Imana bajya bavuga ngo nitubivuga ngo ni ugutera abantu ubwoba ngo n'abantu nkatwe sawa nta kibazo hura na Aburahamu umuvume kandi Imana ijya kumuhagurutsa yaramubwiye ngo uzamuvuma azagira gute maze turebaho umugisha uzawukura hari umuntu merutse kuganira nawe arambwira ati numvise yuko mujya mukora ibintu bya deliverance ati mfite ikibazo gikomeye ndifuza yuko munsengera ndavuga si urumurokore ati ndi umurokore ariko naraguye ambwira aho yasengeraga ambwira ibyo yakoreye umugaragu w'Imana namugiranisha nabwo arahangaha byakemukira niba kiriho ari muzima namubaza arahari uzasubire ujye kurepara ngo yaramubwiye ngo kandi ngo iyo myifatire yawe ngo yatuma nkuvuma ngo aramubwira ngo sike ngo mbere yuko mvuma ngo nawe ubanze wivume ariko ibintu ari gucamo uyu munsi nibwo atangiye gutekereza ko yaca shortcut kujya gushaka abandi bamukuraho umuvuma naramubwiye ntagabo badayimoni bagenda utarajya gusana aho wabyangiririje ngo yageze ahantu ngo kubera gusabota pasteri we ngo yaramufatiye runini mu nyemerere mbivuge ngo hanyuma pastor avuga ngo reka duhure mubaze icyaha nagukoreye mukundwa w'Imana ngo maze ngo bansanga ahantu ngo mukabari ngo mfate inzoga ngo ndazinywa ngo mama pastor yicaye hariya ngo na pasteri ngo kugira ngo mbereke ko naho muriye nabo none uraza ngo ngiye ngukorere deliverance apana subirayo ujye gusana aho wabyangiririje wavumye utavumika niyo mpamvu byaje wa mugani wa yamvugo ngo ni back to the sender
Yesu akugirire neza. Ndashaka kukwibutsa yuko aba bagaragu b'Imana Imana yabatoranyije yabitekerejeho yabigambiriye. Akanwa ka Yesu niko kabwiye Petero ngo mvi nyuma Satani, ariko niko kanamubwiye ngo uri Petero. Haleluya. Nabwo ukiri urubingo ahubwo ubaye urutare. Akanwa ka Eli niko kabwiye Ana, karamubwira ngo urumusinzi. Ariko ako kanwa uriya mudama amaze guhindukira aciye bugufi, ako kanwa niko kamubwiye ngo genda uri buze kubyara. Haleluya. Ariko muri iminsi hari mvuga ivuga ngo abapasiteri bashaka gutwinjirira mu buzima rwose ntabwo tuzabubaha, ngo yavuze ngo ari kumbaza ngo mbese kuki ntaterana ndigendeye ntabwo ngendaho. Ese yiba ari ku ngoma ya Yesu, Yesu akakubwira ngo mvi nyuma Satani, byari kugenda gute? Ari wowe wari uri gusenga ufite agahinda mu rusengero, pastor akakubwira ngo wasinze kandi ufite agahinda, byagenda bite? Yesu atugirire neza. Nabwo amakosa yabo bakuraho ubudahangarwa abakozi b'Imana. Mpagaze hano ndi kubivuga ntafite ubwoba, niwubaha abakozi b'Imana uzahabwa umugisha. Nutabamenyera hari destiny yawe bazakugezamo. Ariko nuhunga kubera kamere yawe n'ubwibone, uzabuhunze destiny yawe. Ibizakubaho nyuma n'ukuri ntuzabimbaze. Yesu atugirire neza. Ndasoza nkubwira ngo umuntu w'Imana, barahari abantu hirya no hino bafite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni, wahitamo uyu munsi ukavuga ngo ntabwo nzongera kugendana na babandi bankurura batuma urugendo rwanjye rudakomeza, ngiye kugendana n'abatuma urugendo rwanjye rukomeza. 2021 ngiye gukora amatwara mashya. Ahari ni COVID yari idindije urugendo rwawe, kanguka, kursi irakomeje. Ahari ni babandi bagukurura bakubwira ngo iby'amateraniro ubyo ubwo babanze ko abantu baterana buri munsi, icyo kikaba kikubereye impamvu yo gukururwa ukurwa muri kurse. Kurse irakomeje. Haguruka ushaka abantu musa. Ija abanyarwanda baravuze ngo ibisabira birasabirana. Fata abantu ushaka ko musa, maze ubahitemo ubisengere, Imana izabiha umugisha, maze urebe kutazagera muri destiny yawe. Yesu akugirire neza. Aya magambo arakomeye. Ntabwo twasoza narabaha abari hano bakeneye kwakira agakiza. Ibintu byose bitangira mu kwakira agakiza. Uri hano ukeneye kuvuka ubwa kabiri, ukeneye kwihana ibyaha byawe, cyangwa se waraguye washaka kugarukira Imana uyu munsi. Aho uri wazamura ikiganza cyawe ngo agufashe mbere ko dusoza. Umuntu uri hano ukeneye kwakira agakiza uyu munsi, kwiyunga n'Imana, birashoboka yuko wasuba inyuma. Wari warakijijwe ariko warabivuyemo, warasuba inyuma, cyangwa se mu mvugo dusanzwe dukoresha waraguye. Uyu munsi wavuze ngo iriya jambo Imana avugaye nanjye, ndashaka kongera kwiyunga n'Imana. Aho uri wazamura ikiganza nkagufasha. Nasoni biteye rwose. Nasoni biteye agakiza n'umugisha kandi n'ubugingo bw'iteka. Bazamura ikiganza aho uri rwose tukagufasha. Niba ntabwo uri kaduhaguruke, haguruke dusoza amateraniro. Ndifuza yuko utasohoka gutya utafite icyo watuje akanwa kawe nyuma yo kumva amagambo akomeye nk'ayo. Ndagusaba rwose nubwo yaba umunota umwe cyangwa ibiri, zamura ibiganza byawe ugire icyo uvugana n'Imana mbere ko nsenga nsoza amateraniro. Ugire icyo ubwira Imana nyuma yo kumva aya magambo. Birashoboka yuko hari ikintu ugomba kwisubiraho, hari umwanzuro ugomba gufata. Saba Imana izo mbaraga, saba Imana ubwo bushobozi. Birashoboka yuko ari abantu ugomba gutandukana nabo. Sinzi icyo Imana yakuganirije uyu munsi, ariko iyi nyigisho yaduhamagariye buri umwe wese gufata umwanzuro runaka. Ngaho uzamure ijwi ryawe usenga Imana mbere ko nsohoza amateraniro.
vugana n'Imana ndaguhaye umunota umwe ibiri vugana n'Imana yego vugana nayo aritegwe kukumva ishimira bayigarukira ishimira bihana ishimira bisubiraho mana data se umwami yacu Yesu Kristo mana Abraham Isaka na Israel imana y'umubyeyi wacu apososhwa masasu ndagushimiye umunsi wa none ndagushima amagambo akomeye wongeye kutugezaho amagambo aduhitura amagambo adusubiza ku murongo amagambo aduhamagara kwihana no gukosora ndasengera buri wese wayumvishije hari imyanzuro yo gufatwa mitima abana bawe mu buryo butandukanye wafashe mwana mukabera ndakuragije umutima buri wese wakiriri ijambo reka umutima we ubu bitaka bwiza kandi ya mbuto y'ijambo yaguye kandi yera imbuto nyinshi turifuza ko aya magambo aduhindura mu shusho ya Kristo aduhindura gusa na Yesu Kristo tugende indangagaciro za Kristo tugende nka Kristo tuvuge nka Kristo tubeho nka Kristo mugaragu wakoresheje umugisha mwami umugisha itoro rya muyumbu umugisha mushumba hamwe n'umudamu we hamwe n'abana babo umugisha iri tsinda ryaherekeje umugaragu wawe bagire neza mwana reka ubakorere ibirenze ibyo bibwira ndetse ibyo banagusaba kubwa imbaraga za wakozi ingana zibakoreramo ndasabira umugisha ubwoko bwawe kubugiye gutaha ineza yawe imbabazi zawe ubuntu bwawe bugomeho amahoro yawe asumbiga umwana w'umuntu yakubwira yose arinda imitima yabo n'ibitekerezo byabo muri Kristo Yesu amen umunsi mwiza urakoze cyane mu gusohoka tukomeze tuzirikane uburyo bwo kubahiriza rwose amabwiriza ajyanye no kurwanya iki cyorezo tukomeze tubizirikane rwose imana idushoboze